kugeza ubu ngubu ko ingabo za Ukraine nta mutaru numwe zitera mu ntambara bisa n'ibyaziyobeye ahobwo Burundu nta kindi byo byose bishengiyeho kitari ibirindiro bihambaye abarusiya bashenze byahinduwe umutamenwa ku buryo ko hagize abanya Ukraine babigerageza byonyine bihinduka nkaho bahanuka ku rutare rutarengwa abatishwe bagakwira imishwaro ubwangu basubira inyuma neza neza habananiwe no gutera indi ntambwe imwe yonyine begera imbere aho niho abarusiya aba bategererereza muri ibyo birindiro kuva mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize byarananiranye n'intambara ikwamiraho ngaho nyuma yo kwicwa kw'abasirikare benshi ba Ukraine mu mibare igarukwaho cyane ubu ngubu n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'Uburusiya bisa naho abanya Ukraine banabitinye cyane ngo batarimbukira muri ibyo bitero bari baratangiye kugaba kuri ibyo birindiro ngo ni indege gusa zihambaye bakeneye mbere ya byose zigomba kubanza kugaba ibitero mu kirere zikabanza kurimbura ibyo birindiro noneho nabo bakabona kugaba ibindi ku butaka kuko ngo basanze bashobora kwicwa bakarangira neza neza batabashije no kubyegera ibyo ni ibirindiro rero biteye bite bigereranijwe na none n'ibitwaro bihambaye byose uburengerazuba bwese bwakomeje kubarundira ariko bakananirwa kubisenya Burundu ese n'urukuta rw'umutamenwa w'icyoma nk'igifaru abandi bahisemo kubyita rido y'icyoma biri mu birindiro bihambaye koko binashinzwe mu ntambara zose ziheruka kurwanwa mu bihe bya vuba ntakabuza kandi bizanagirwa n'isomo ryihariye mu mashuri yose ya gisirikare mwese mu ngabo z'ibihugu byose mu bisekuru bizaza isenywa ryabyo cyangwa se gukomeza gutangira ahubwo Burundu ingabo za Ukraine ntizibashe kubirenga bisa naho ari nabyo bizashingiraho imigendekere yose y'iyi ntambara n'iherezo ryayo kuva mu mpera z'umwaka ushize nibwo abarusiya batangiye gucukura imyobo myinshi miremire kandi irambuye nk'imiferege ku ntera y'ibirometero byinshi mu butaka hirya no hino mu byobo muri Ukraine barangije bahashinze n'ibindi byafatwa nka za bariyeri zikoze muri concrete cyangwa beton yiremereye cyane itagira icyayirenga cyangwa se ngo kizayisenye mu buryo bwa koroha bashinze kandi byiswe dragon teeth les dents de dragon amenyo ya dragon ubundi ibyo byose babikikiza n'ubuso bugari cyane batezemo za mine umurundo wazo mbere yo kubyegera mu bitero byo ku butaka izo ngizo ntabwo zatuma hari ugira umutaru n'umwe yatera yabagenda n'amaguru cyangwa se ikinyabiziga ziravanga vanze icyo nacyo nk'ikinyabiziga ntabwo zabura kugitumura kigashwanyuka bisa naho rero inzira yabyegera yonyine ari uguca mu kirere nacyo kandi kiragenzurwa mu buhangange bwose n'ingabo z'Abarusiya zirwanira mu kirere ku buryo n'indege y'abanya Ukraine bagize zitegerejwe cyane F-16 na z'Abarusiya bakusanirije hamwe izindi kukayabo kamafaranga byafatwa ko ari na menshi ariko nanone yabaye igishoro gihambaye bisa naho cyenda no kubageza ahubwo ku nsinzi muri iyi ntambara aho no gusubira inyuma nanone mu bihe by'itomba ryo mu mwaka ushize aho ingabo za Ukraine ari zo noneho zabotsaga igitutu bikomeye zinigarurira ahubwo bice byinshi bari barazambuye nabo ibimodoka ari by'intambara byo Burusiya nibyo byasengwaga umusobirizo buri gihe mu bice bitandukanye muri iyo ntambara muri Ukraine ku buryo habarurwa gihe birenga 900 byose byasengwe n'izo ngabo za Ukraine igihe cyose mu bihe byashize ubwo intambara byagaragaraga ko zagoranye cyane ku ngabo zose nazo zitateganije na rimwe guhagarika imirwano guca ingando zikagumaho ngaho cyangwa se gushinga ibirindiro ntarengwa byo bwihisho ndetse no gutangira abo barwana n'eturufu ndetse n'ihame ryakomeje gukoreshwa hose niko rero abarusiya nabo bahisemo kubishyira mu bikorwa muri ubwo buryo guhera mu kwezi kwa 10 ku mwaka ushize abarusiya nibwo bahise batangira kubaka ibyo bita za field fortifications icyo gihe bibari byakoreshwa byose mu gutangira abo barwana nabo bekenge nyuma yabyo mu guca imirongo ntarengwa kugira ngo nayihinduke ntarengwa koko nuko nabyo bari ibintu bikomeye ku buryo nk'ibisasu biremereye hafi byari byo byose bitabasha kubyahuranya cyangwa se ngo abo barwana nabo babashe kubyegera barenze imitego ibibanziriza
imitego n'ibirindiro bitarengwa nk'imirongo nyine itangira abo barwana mu ntambara mu mateka hari ingero nyenshi zabyo zagiye zigarukwaho cyane bimwe ariko nanone byagenze nabi cyane mu gihe byabaga hanini byarashinzwe mbere y'intambara bigambiriye nko kurindishwa imipaka ariko kandi ku Barusiya abo ibirindiro byabo muri Ukraine nta nubwo byafatwa nk'iby'abafaransa bashinze mu ntambara ya kabiri yese nabyo byari bihambaye cyane bakabyeta linye majino cyangwa iby'abagira iki nabo muri ibyo bihe byese linye metaxas Abarusiya mu ntambara irwanirwa muri Ukraine bo iki byabo bitandukaniyeho kini hariye nuko basha gushinga ibirindiro bigaruko ngo kandi by'umutameno wa rwagati mu ntambara ikirwanwa hagambire wa hanini kurinda ibice barangije no kwigarurira intambara yashaka ikarangiriraho ngaho akaba ari ibyo bice bagumana nta kiyongereyeho n'ubundi bakaba bagera ku ntsinzi birangiye uko nguko Nkurugero rushobora guhuzwa nabyo kugira ngo numve ikiguzi cyabyo byonyine cyangwa se igereranya rusange. Ibyo abafaransa bubatse icyo gihe mu ntambara ya kabiri yese linye majino byari bigari cyane hejuru biteretseho ibibonda byashoboraga nk'ubwo kurasa toni enye zose z'ibisasu mu gihe cy'umunota umwe gusa kandi nanone byari byubatse mu buryo bimanurwa hasi cyane mu butaka ku buryo bikora amagorofa menshi atandukanye kugeza hejuru. Ubundi bahamenenye beton cyangwa concrete epema miliyoni imwe n'igice zivanze n'ibyuma by'ubwubatsi mu gushinga ubwihesho bw'umutamenwa bwabibarizwagamo bugera mu 500,000. Ibyo byose byakubaka imiturirwa 31 nka Empire State amagorofa 102 yagizwe kimwe mu birango bihambaye ibyo mu gihugu cya New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nuko ibirindiro mu ntambara nk'ibyo Abarusiya bashinze muri Ukraine byubakwa ku kiguzi gihambaye. Nyamara Abarusiya n'ubwo nabo byabahenze bitavugwa kuri bo imyubakire yabyo nk'ibyo birambuye cyangwa bimanuka mu kuzimu bakoresheje iratandukanye cyane kuko ibyo birindiro biende tugarutseho nabyo bizwi cyane byakoreshejwe mu zindi ntambara zo mu bihe bishize byagiye bigaragaze zindi ntege nke zabyo bimwe mu buryo nanone butari bworoshye ariko byarangiye bisengwe n'ababigabyeho ibitero amakosa Abarusiya birinze cyane muri Ukraine. Mu kwezi kwa kane ku 1941 ibyo birindiro rutura by'abagereke bari barashinze mu bice by'umupaka wabo na Bulgaria byagabwe hiye bitero bikomeye n'abadage barabyigarurira ibice binene byabyo birasengwa barabirenga intambara irakomeza kandi baratsindwa ni kimwe n'ibyo bindi by'abafaransa bya linye majino abadage byo barabizengurutse barabirenga batiriwe rwose bajya no kubihanganiramo bihindurwa imfabusa muri ubwo buryo baciye mu misozi miremire ya Ardennes mu kwezi kwa gatanu ku 1940 n'ishyano aho ngaho kumara imyaka ingana gutyo ugashora n'akayabuka amafaranga umurundo wubaka ibigomba gutangira bo mu Rwanda aho wabishinze bo bakagira gutya bakabizenguruka ahubwo ugasheduka bakurasa amasasu mu mugongo wo gutumbiriye imbere urutoki kumbonda zawe ngura bategereje bagaturuka inyuma nta kindi cyakobaho uretse kuwomerwa no kuyabangira ingata mu gihe wabo bishoboye cyangwa ukayamanika mukubaka ibirindiro byabo rero izo ngero zose Abarusiya bazitayeho neza birinda amakosa yabikozwemo ntibayasubiramo ibirindiro byabo baragiye nabo babishinga mu buryo biva ku mupaka na Belarus igihugu bafatanije kandi bumvikana cyane biramanuka kugenda kugeza ku nyanja yirabura mu majyepfo ntaho abanya Ukraine rero baca ngo bazabizenguruke ngo babe nebura babasha no kubaturuka inyuma nabo kurwana kose abasirikare ba Ukraine bakora ubu ngubu nta mahitamo namwe basigaranye uretse kurenga ibyo birindiro Abarusiya bashinze bikanakomezwa mu buryo budasanzwe aho bahateze n'imitego myinshi yose baho n'intwaro ziremereye naho ngaho Abarusiya bo baciye ingando barabategereza bazi igihe cyose babareba bakabahindura inyama ziseye nk'uko bisigaye bivugwa ubu ngubu cyane mu mvugo za gisirikare y'intambara yagoranye cyane kanecerwamo benshi. Kurundi ruhande imitego ndetse n'ibirindiro bitarengwa nk'uko twabigarutseho ku buryo naho imigendekere yose y'intambara ishingirwa ntabwo ari ibintu bishya ndetse uburyo Abarusiya babishinzemo muri Ukraine nanone bujya komera nk'indi mirongo yashinzwe n'abadage nayo yuzuye yarahinduwe ubwihisho bw'imetamenwa bakayita Siegfried Line. Abarusiya rero nabo babikikije imitego y'akataraboneka nk'uko abadage nabo babikoze mu ntambara ya kabiri yese kuri ibyo birindiro byabo bahashengeye byese kwa menyo ya dragon ayo agatangira ibifaru ku buryo bitaharenga na za mine ndetse n'ibindi byinshi. N'Abarusiya mu gushenga ibirindiro byabo ku butaka bwa Ukraine basa n'ababanje kubyigaho neza bakajya no gushaka izindi ngero nyinshi mu ntambara zarwangwe mu bihe bitandukanye ku buryo ibirindiro nk'ibyo ngibyo bigira akamaro mu ngingo eshanu z'ingenzi. Ya mbere ni ukurinda ibice bagenzura cyangwa se bigaruriye kandi bigatuma nanone habaho n'agahenge mu ntambara kuko uruhande barwana na rugo rwisekura ku birindiro nk'ibyo ngibyo bugira kenshi bagasubira inyuma bakajya kubyigaho neza ubwo intambara nayo ikabituje mu buryo bw'ibitero.
abashinze ibyo birindiro rero ubwo ndibo baba bayoboye uko intambara yagenda mu gihe cyose bitarasengwa cyangwa se ngo birengwe mugahenge nkako ngako basunikiramo abandi babasha gukusanya none ingufu n'ibindi byose bakeneye kugira ngo intambara ikomeze uko ni nako abarusiya nabo babashije kubikora kugeza kakanya muri Ukraine. Icya kabiri ni uko nanone ubwo ngo hakenerwa abasirikare bake mu bice bitandukanye abashinze ibirindiro byo mbotamenwa babarizwamo inyuma yabyo bigahana none abayoboye urugamba umwanya uhagije wo kwitegura ibindi bitero byose byabo bahanganye. Ibyo byahaye abarusiya nabo igihe gihagije cyo gutoza ndetse no gushyira mu bikorwa ingamba zose zo guhabya ingabo za Ukraine muri ubwo buryo. Icya gatatu cyabaye kwibirindiro nk'ibyo nk'iby'abarusiya bashinze ku butaka bwa Ukraine icyo gihe bigirwa nka feri ndetse n'urufunguzo ahubwo ruhagarika cyane umuvuduko ku ngabo zabo barwana bataniriwe ahubwo barasana nabo ahubwo abo bandi bagahangana n'imitego ubwayo baba barakikije ibirindiro nk'ibyo ngibyo rimwe na rimwe banashatse ahubwo babigumamo bakiryamira bagasinzira nyuma yo kubikomeza mu buryo bushoboka bwose bakajya bakangurwa wenda n'ibiturika kimwe n'urusaku rwo gutaka kwabo barwana baturikanwa na zamine abandi bananirwa kwevana mu mitego myinshi ya zasenye nkezi bashwanyo z'imibiri ndetse no guhunga bikabananira ahubwo. Icyaka naho ngaho kubirindiro nk'ibyo ngibyo abarusiya bashinze bitonze cyane kandi mu mwanya wose babifatiye nuko nyuma y'ukubishye ngo ubwo ingabo z'abarusiya zigenda zigashyira inkambi zabo ndetse n'ibindi bigo abasirikare babo bagomba kubarizwa mu misozi yose miremere ibikikije kimwe n'amasangano y'amayira yose abyerekezaho hagashyirwa ndetse n'ibibunda biremereye ku buryo no kubyegera ubwabyo mbere yo kurimburwa n'imitego nabyo bihita bihinduka nk'ibidashoboka. Icyanyuma nuko ibirindiro nk'ibyo ngibyo binarindwa cyangwa bikabarizwamo n'umubare utari muto w'abasirikare babishinze n'ibikoresho byose byakwitabazwa mu bitero byihuse bigambiriye gutangira bagerageza kubisenya no kubigenjeramo. Mu gihe ibirindiro byarangije gushingwa nk'uko abarusiya babikoze muri Ukraine bikagira ugomba tamenwa kandi bikarindwa no mu buryo nta nzira zisigara abo barwana bacamo ngo bazabizenguruke bihinduka none hiturufu wihambaye cyane itabura no kugeza kontsinza ahubwo. Muri rusange n'icyo cyatumye ubwo babasirikare ba Ukraine nabo basa n'abageze mu bihe byo kumera nk'abashobewe Burundu ibyo bakoze byose mu bitero ku butaka ntibigere icyo bibagezaho. Nibirindiro byabo byagizwe imitamenwa abarusiya baragiye babirambura imbere ku murongo bagize nk'umupaka utandukanye ibice bagenzura n'ibindi bisigaye bya Ukraine bigenzurwa na leta n'ingabo zayo. Ibindi nabyo babirambuye ku birometero 600 ku mupaka utandukanye uburusiya na Ukraine ariko ibihambaye cyane nanone nibyo bashinze ku birometero 420 ku nkombe z'uruzi Dnipro n'umupaka wa Ukraine. No kwibirindiro by'abarusiya byashinzwe muri Ukraine ku buryo kubirenga bigoranye cyane ku ngabo barwana za Ukraine. Gushenga ibirindiro ku Burusiya byahose rwagati mu ntambara ntabwo ari ikintu cyoroshye na busa, ni mu gihe bizwi neza ko bisaba n'igihe nanone batari bafite ku rundi ruhande kuko nyine bari mu ntambara bigasaba amafaranga n'ibikoresho kimwe n'abakozi benshi b'inzobere mu bwubatsi, ariko babyihusemo cyane mu buryo bwatangaje abandi bishorwamo n'akayabo k'amafaranga birubakwa ibindi birashingwa nko mu gucukura wenda kugeza hasi mu butaka n'ibimodoka rutura bya gisirikare binakoreshwa n'ubundi mu gucukura byihose cyane nabyo biteye nk'ibifaro MTK gatatu byakoreshejwe ni nka tingatinga zigendera kumenya ururu nyine nk'ibifaru bisanzwe bitiyura rimwe gusa bikageza mu bujyakuzimu bufatika bwa kabiri bwo biba byarangije kugeza muri metero nyinshi zagera mu nk'ijana mu bujyakuzimu aho ngahimyo bikabirabonetse bigiye hose ubundi byo bakwamo byende nabyo bikihuta. Ku rundi ruhande nubwo imitego myinshi nka zasenyenge ibyo bo bigari bitandukanye bice bimwe n'ibindi nibyo bitambenywa za dragon bikekezwe ibirindiro ubwo ngubwo bihita byumvikana aho ngaho nk'ibitarengwa, ariko kandi mu gihe abagabi bitero nabo babyitegura neza bafite n'ikoranabuhanga rya ngombwa ibi byose nk'imitego babirenga cyane rwose bakoresheje ibinyabiziga byabugenewe kimwe n'abakabuhariwe benshi beta combat engineers ku buryo babyigiza ku ruhande rwose mu gihe gito inzira ikaba yaboneka. Nyamara ibyo by'abarusiya nabo barabizi ukurinda rero ibirindiro byabo koko nyabyo ngo bigirwe ibitarengwa n'umutamenwa hagati niho hagi hakwirakwezwe ibirundo byinshi bya zamine nta ugenda n'amaguru igifaru cyangwa izindi modokari zari zose z'intambara aho waharenga mu bundi buryo bwari bwo bwose yewe n'abazitegura uko baba bangana kose ntabwo babona umwanya uhagije wo kuzishakisha ngo zitegurwe batarabituraho nabo ngo babatsinda aho ngaho baba babareba n'ubundi kandi haba kumanywa cyangwa mu ijoro.
ibyo nabyo ubwabyo niyo babasha kubirenga kandi nta nkuru nabwo kuko mu mvugo za gisirikare bavuga bata an obstacle isn't an obstacle unless it's defended bigaragazwa ko icyatangira abandi cyari cyo cyose kigira kamaro mu gihe nacyo kirenzwe kuko batabura kugisenya mu birindiro nk'ibyo ngibyo rero abarusiya abanaciye imyobo migari igomba kubirima abasirikare benshi cyane n'ibitwaro biremereye harunzemo ahubwo n'ibifaru wabasha kurenga iyo mirongo yose na za mine ibihumbagiza abo bo ntabwo ashobora kubarengaho n'amaguru cyangwa se ibindi bifaru uko yabigenza kose bihinduke bidashoboka inshuro nyinshi cyane rero gusenge ibyo birindiro cyangwa se kubyigarurira mu gihe abasirikare babanya Ukraine baba banyura ku butaka byose byasaba ingufu z'umuriro wo hambaye mu bitero byakorwa ahubwo icyarimwe guhera mu kirere bikomatanirije rimwe n'ibindi bikorerwa ku butaka iyo nayo n'ingano y'umuriro abanya Ukraine ubu ngo badafite byihariye bakabarizwa hafi kuri zero mu kirere bigereranijwe n'u Burusiya drone zose zagerageje no kuhacara byonyine zihanurirwa mu birometero byenshi kure y'ibyo birindiro byahinduwe uwo mutamenwa n'ibirindiro bitarengwa na gato by'Abarusiya muri Ukraine ku buryo byatumye n'intambara isa n'ihagaze bikamera nk'imipaka y'icyoma itarengwa inatandukanye ibice abagenzura n'ibindi bisigaye muri Ukraine ni byinshi ariko dusoza nanone tuvuge ko byeshwe Surovikin line kenshi byitirirwa abayoboye ubwubatsi bwabyo na tactics za gisirikare byashinzwemo cyangwa se abanyapolitiki bakuru nabo bayobora intambara ariko ku ruhande rw'Uburusiya uwo bigeterirwa ni General Sergei Vladimirovich Surovikin uyu yayoboye ingabo zirwanira mu kirere kuva mu 2017 kugeza ubwo yirukanwaga mu buyobozi bukuru bw'igisirikare cy'Uburusiya mu mwaka ushize President Vladimir Putin yamuvanye muri izo nshingano ahanini bijyana n'uruhare yashinjwe kugira mwegumuka ry'abarwanyi b'abacancuro ba Wagner nawe yari inshuti n'umufatanyabikorwa wa Evgeny Prigozhin General Surovikin yanarwanye intambara nyinshi guhera kuyo muri Afghanistan muri Tajikistan ya kabiri yo muri Chechnya no muri Syria naho kuva mu kwezi kwa 10 ku mwaka ushize niwe wayoboraga ingabo zose z'Uburusiya mu ntambara muri Ukraine niwe rero washinze ibyo birindiro byagizwe agatangaza muri iyo ntambara aho bwaho bigeze bikaba bimaze no kwinjira mu mateka ya mayeri ahambaye n'ibikorwa by'indashyikirwa byagiye bishingwa hirya no hino n'ingabo ahariho hose mu mateka y'intambara mwese mu kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka nibwo General Surovikin byavuzwe ko ari we waruhagarariye n'inyungu zose za Wagner muri Ministeri y'Ingabo z'u Burusiya abigeze mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu aba barwanje bagumuka na leta yabo y'u Burusiya batangiza intambara bahagaritse nta nkuru bwa nyuma General Surovikin yagaragaye ahamagarira aba barwanje guhagarika iyo mirwano bari batangije hanyuma za kuburirwa irengero u Burundu bitangira gukekwa ko yaba yarishwe ariko nyuma ahagana hagati mu kwezi kwa karindwi muri uyu mwaka byemezwa ko yarafungiye iwe mu rugo hanyuma mu garagaza neza ko atakirebwa neza na gato na President Putin mu kwezi kwa 9 k'uyu mwaka page iranga ubuzima bwe n'ibigwi yagize yavanywe ku rubuga rwa Ministeri y'Ingabo z'u Burusiya irajugunwa bibagihamya kwebye bitoroshye na busa hanyuma cyakora byongera kumenyekana nanone ko atishwe ubwo yagaragaraga mu itsinda ry'intumwa z'u Burusiya muri Algeria ku itariki ya 15 mu kwa 9 k'uyu mwaka nta kazi cyangwa se izindi nshingano izo ari zo zose zihariye akibarizwamo mu buyobozi bukuru bwa gisirikare niwe rero witirirwe ibi birindiro bihambaye abarusiya bashinze muri Ukraine Surovikin line bikaba ubu ngubu nta kabuza rero ari ndabyo bikigenwa uko intambara igenda kuko abanya Ukraine n'abigihe cyose bazaba batarabasha kubisenya cyangwa ngo babyigarurire nta ntambwe n'imwe yegere imbere bagira ibende bice bakwambura abarusiya bazigera batera iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac
Ati dukorera igahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez Inzozi Park. Duhamagare cyangwa twohereze WhatsApp kuri 078 33 69 32.